Zaburi ya 19. Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Ijuru rivuga icyubahiro cy'Imana, isanzure ryerekana imirimo y'intoki zayo. Amanywa abwira andi manywa ibyayo, ijoro ribimenyesha irindi joro. Nta magambo cyangwa ururimi biriho, nta wumva ijwi ryabyo. Umugozi ugera wabyo wakwiriye isi yose, amagambo yabyo yageze ku mpera y'isi. Muri byo yabambiye izuba ihema. Rimeze nk'umukwe usohoka mu nzu ye, ryishima nk'umunyambaraga, rinyura mu nzira yaryo. Riva ku mpera y'ijuru rikagera ku yindi mpera yaryo, nta kintu gihishwa icyokere cyaryo. Amategeko y'Uwiteka atungana rwose, asubiza intege mu bugingo. Ibyo Uwiteka yahamije ni ibyo kwizerwa, biha umuswa ubwenge. Amategeko Uwiteka yigishije araboneye, anezeza umutima. Ibyo Uwiteka yategetse ntibyanduye, bikejesha amaso. Kubaha Uwiteka ni kwiza, guhoraho iteka ryose. Amateka y'Uwiteka ni ay'ukuri, ni ayo gukiranuka rwose. Bikwiriye kwifuzwa kuruta izahabu, naho yaba izahabu nziza nyinshi. Biryohera kuruta ubuki n'umushongi w'ibinyagu utonyanga. Kandi nibyo bihana umugaragu wawe, kubyitondera harimo ingororano ikomeye. Ninde ubasha kwitegereza kujijwa kwe? Ntumbareho ibyaha byanyihishe, kandi ujye urinda umugaragu wawe gukora ibyaha by'ibyitumano. Bye kuntwara, uko niko uzatungana rwose, urubanza rw'igicumuro gikomeye ntiruzantsinda. Amagambo yo mu kanwa kanjye n'ibyo umutima wanjye wibwira bishimwe mu maso yawe, Uwiteka gitare cyanjye, Mucunguzi wanjye. Haleluya. Bose.